Y'all come look at this. Mutabaruka, sinkeneye ibintu byo gusaza vuba uko wishakiye. Turangiye. Urumva? Vraiment. Ugomba kujya muri gym. Kiri rusasa. Ndahakubwira uyu munsi. Ugende uko ukore, bakwereka ibintu ukora, utangire wige no koga. Koga siko mbizi, waba warize kuri Muhazi ntiwoge? Wowe uroga? Twe twize ku iseminari ku Rwesero kuri Muhazi, ntabwo turi mwebwe mwize hariya Wowe hirya. niba ushaka koga nka bya bindi mwogaga byo kujya muri piscine Kugira gute se? ukoga ibintu bya gikeri. Nation des eaux agitées. Rero utangire ugende, utangire woge. Twe turuhora abantu. Umva se. Uri umumarire. Umva se, reka twumvikane. Tangira utangire ubu ngubu woge, ukore ka gym. Kabisa. Utangire wige no kunywa ikawa. Uretse Tukuvugeho? Buretse gato, buretse, ndacyakomeza rwose mu bike. Hakabaho site y'ubukerarugendo pure. Baza gusura indaya. Yemewe ku buryo abakerarugendo bataza kutuvangira muri karitsiye zacu. Urugero, dufate urugero, nkafata urugero nka hano ku mazi, wenda Wenda mu Kinigi. Wenda nkafata nka Karongi yose nkayita umujyi w'ubukerarugendo. Bw'uburaya. Oya, si uburaya, ariko na professional prostitutes bakaba bashobora kuba bahakorera. Zihari indaya. Bafite license zabo, bafite ibyo buri kimwe cyose. Kuko igitekerezo Aho yaba ateje kivugwaho, ikibazo pe. Igitekerezo byemewe kukivugwaho. We vuga uko ubitekereza, ariko ujya kunyataka. Uvuga ukuntu ubitekereza. Wikwataka personality. Oya, ntabwo navuze Mutabaruka, mvuze ibitekerezo Mutabaruka, wavuze. winyataka. Ubwo nkwatatse, navuga nti uyu muntu kera yari umuvugabutumwa. Ndakwiyamye. Ibyo bitekerezo utanze ntibazabyemere, kubera ko kwemera ko uburaya bubaye ubw'umwuga, hari n'igihe tuzagenda twemera ko n'ubujura bugomba kuba ubw'umwuga, ubwicanyi bukaba ubw'umwuga. Ibyo bintu ntibazabyemere n'umunsi n'umwe. Ibyo ni ugukurura imivumo ku gihugu, ibyo ni ugukurura Satani bakamuzana hano mu gihugu, bavuga ati: "Tura ahangaha." Kugeza uno munsi Abarundi bafite icyo kibazo gikomeye. Ubwo ubushakashatsi wakora. Abanyarwanda bo ntacyo bafite. Ubigereranyije n'Abarundi, sha, waba wibeshye. None se tubeshejwe no kugereranya iby'abahandi? Oya. Okay. Nubwo twafunguye nyuma, ariko twari twarafunze, n'Abarundi bo barafunze. Ubu bafite uko bari kubaho, bareke babeho nk'Abarundi. Tubareke. Urabashakaho iki? Wowe uri umwanzi. Uri Umurundi? Wowe uri umwanzi w'Abarundi. Uri Umurundi? Ndi Umunyafurika. Ubavuza nkande? Urwo rukundo ufite Abarundi rukomora hehe? Ntabwo ni mu kubyumva, reka dutumike. Imisoro ihanitse bayivugaho iki? Nta gihugu na kimwe kidasora. Imvuze ihanitse ariko. Imisoro ihanitse par rapport yahe? Please. Hari raporo y'ubuzima bw'abantu babayemo. Please, hari ikintu kimwe abantu Ntabwo ngiye nkompara igihugu n'ikindi, ni Please. par rapport y'ubuzima abantu babayemo. Hari ibintu abantu bagomba kumenya, ari nayo abanyapolitike bamwe bazayobya abandi. Umunyapolitike uzaza akubwira yuko ari muri opposition azavanaho imisoro, Ntawe. ubu uzamwirukane. Ntawe wabivuze. Wimvugiramo. Nyine ntawe utaza kugira Please. ubeshyira ngo yavuze ko azakura imisoro. None niyambike ikote rinini? Usubirize leta. Oya, ndavuga nk'Umunyarwanda. Noneho antake impuguke mu bibazo by'akarere. Ntabwo uri impuguke muri ibi bibazo. Njye ntabwo ndi impuguke, ndi impuguke. Uri umufana. None se so kuvuga ibyawe? Wahagumye nk'umufana. S'il vous plaît, ntukajye untesha agaciro. Nguca intege? S'il vous plaît, ndagusabye mu burenganzira mfite bwo kuvuga uko mbitekereza. Ndagusabye, Angel nyubaha. Nubwo nduta imyaka, ariko ugomba kunyubaha. Ibyo ntacyo bivuze weho. Muze. Niba ugiye Please, kuvuga. S'il vous plaît, nakubwiye nti reka nambare ikote rinini, ubundi mvuge ijambo. Uvuge nkande? Ariko wowe urashinzwe wowe. Nyine umbwire, nese ndi kuvugana nande? Noneho ndavuga nk'Umunyarwanda uri concerned. Can you keep quiet and I talk? Urahigima iki? Okay, hano hari ibintu bitatu. C'est Buretse pas, gato. c'est pas toi. Buretse gato. Ntabwo ari wowe guhitamo. Nyine buretse gato nkwereke. S'il vous plaît. Hari ibintu bitatu, uri umunyamakuru. Umva petit, ntabwo ndi kanifu Uri yawe, impuguke. sibyo? Ndagusabye, nshatse naba icyo nshaka muri byose. Ugiye kuba iki rero muri ibyo byose bitatu? Ndaba icyo nshaka. Tega amatwi, urabyumvira Shaka. Uraza kubyumva mu byo mvuga. Naho icyo ushaka rero kitajyanye n'umwuga, ntabwo nkubaza. Ngoga se wowe ushinzwe ku nkota? Kukubaza. Please keep quiet, ask your question. Okay, ngaho mbwira. Ariko rero Ibintu urabyumva ute? Njyewe kera. Kera ryari se? Wari uhari? Ntukajye. Okay, sawa, winkanga noneho. Ah, ntabwo Utangira ngukanze, kumbwira ntabwo ngukanze, ntabwo ngukanze, ahubwo ndimo ndakwereka Njya mbona kugira ngo- nk'umukinnyi agiye gutera penalty, S'il vous ukabona plaît. umuzamu araje Oya. amutunze intoki, ati wowe, Oya, wowe, wowe. oya, oya. Ni ukumukanga Njyewe, kugira ngo ahindure ibitekerezo. please. Ntabwo ndabihindura, Njyewe, sindavuga please. ku byawe, reka mvuge ibyanjye. Vuga ibyawe, ibyanjye ubireke. Nta burenganzira ufite bwo Ibi bintu byo kuvuga ngo umwana w'imyaka 15, ni rwo rugero numvise umuntu atanze. Ni nako itegeko ribigena ariko. Ngo imyaka 15 ngo ajye kuboneza urubyaro, ibi ni ishyano. Gukora imibonano mpuzabitsina byo si ishyano? Ni ishyano nyine. Kuki mutabibuza se? Ibyo kutabibuza no kwemerera abana noneho gufata iyo miti ni ukubibemerera ku mugaragaro. Noneho ngo bya bindi tutababujije, ubu noneho murabyemerera. Oya, Ibyo ni ugutsindwa kwa sosiyete nyarwanda. Ibi ni uguhangana n'ingaruka. Oya, kandi uri kumvugiramo ngira nacecetse. Ok, ndacecetse, ngaho komeza widoga. Umwana w'imyaka 15 ni umwana ugomba kuba ari mu ishuri, ntabwo yemerewe kubyara. Niba atabyemerewe, araboneza uruhe rubyaro atemerewe? Kandi tumufasha kugira ngo atajya kubyara nyine zitateganyirijwe. Ariko akora iki? Kuboneza urubyaro, araboneza urubyaro gute atemerewe kubyara Ariko ku myaka ye? None se Ibyo bintu ni none se- ugushuka abantu. None se nkubaza, kuri iyo myaka ntabwo ashobora kubyara se? Niba ashobora gukora imibonano mpuzabitsina, akaba ashobora kujya mu burumbuke, ni gute atabyara se? Ashobora kubyara, ariko ntiyemerewe kubyara kuri iyo myaka. Ntiyemerewe kubyara? Eh. None se niba musambanya bakamutera inda? Ariko abo basambanya abana, kuki RIB itabafata ngo ibajyane, bashyire abashinjacyaha, nabo bashyire umucamanza, bakanire, bajyane Mageragere cyangwa ahandi? Ubu uzi imibare y'abangavu batewe inda Nyine abazi bateye se bari he? Ntabwo bazwi se n'ibiva hejuru byazibateye? Wasanga hari n'abantu b'abasaza tungana. Babafunze. Wabakura Hari gereza he? bashyiramo abasaza bagatoroka. Wabakura Barahari, barahari. Angeli, hano hantu wavagayo akaba abana. Nanjye nakabonye hari akana kari kunyuka inyuma gafite imbunda, kandi ubwo namenye ngo ni hehe ngiwe. Akabwiza aka kantu reba reba. Mu gitondo nkibyuka nabonye umuntu yabimpaye, ndareba rwose ni hehe. Ah, Ndanahayoberwa pe. Wagira ngo ni akesikoti kawe. Gaturuka inyuma gahita gashaka n'imbere inzira. Barakujyanira he? Kandi nawe ukuntu uburyo wagendagamo, wagendaga nk'umuyobozi w'inyeshyamba. Ariko ye. Wowe ubonye ibintu ntabwo wasetse. Njye Tutabikeka. nabibonye namanza kubiba None se ibyo ari byo. Nta nubwo erega ikigaragara ni uko utanakabonye kariya kana. Ntabwo nakabonye. Uretse gato, reba ariko tye kagiye kugushakira inzira. Cyane, escort. Cyangwa hano hantu wari i Kongo. Kongo yaheze. Simbizi ko mbona hari n'ahantu hasa nk'amakoro. Oya, bashobora atari ni mu Rwanda ahangaha. Reka bagajya shakazo. Byarambabaje. Noneho hari n'imikino twitabira itazwi, tutazi hano. Ariko se kuki tujya muri iyo mikino tutazi? Tutazi kuva ngo umuntu yari kurwanisha inkota arwana n'Umuyapani, kandi ukabona uko ari gukina ari kujya ataruka agira inyuma gusa, nta kwigira imbere. Ndavuga pas possible, twagiye guhunga hariya. Hari ikindi gihe higeze kujyayo undi mwana ngo ni umudiaspora, ajya muri bya bindi byo gukirana banigana, isegonda rya mbere bari bamufashe ingoto. Uyu mwana ndi yamweje kwicwa n'Umunyabrazil. Ibyo byose turaseka, ariko biranababaje. Birababaje. Nabo mwita abakire, sinzi définition y'umukire. Abakire ni abakire. Abayafite se ntibabaho? Abantu bayafite cyo gutera inyoni. Buretse gato, wowe se nta mafaranga ufite? Ntayo mfite. Rega Njye. amafaranga ni ay'igihugu. Buretse gato. Ntanjye ntayo mfite. Burya amafaranga agirwa n'igihugu. Wowe icyo ukora ni serivisi nyinshi utanga, igihugu kikayagutiza. Burya kugira ngo ugire amafaranga se ni iki? Ni uko uba ufite uburyo uyatarakitinga. Niba ufite ibyo utanga byinshi, ubona amafaranga menshi. Amafaranga agirwa Amafaranga ni ay'igihugu. Ntay'igihugu amafaranga. Naje kubyemera. Kuko nawe urayafite nuse gutabaruka. Amafaranga ni nk'amaraso erega, buri muntu wese Reka arayagira. nkubwire, izo ni théorie. Uretse gato, va mu Izo ni théorie Reka kubura. z'abakire baba bashaka kutubeshya. Reka rero nkubwire. Amafaranga ni ay'abantu. Reka nkubwire. Babwira aho igihugu cyarambitse mfateho. Ni nabo bayaha ku bandi. Mbwira ahantu igihugu cyarambitse njye gufataho dore ndakeneye. S'il vous plaît, reka mubaze mutege amatwi kugira ngo n'abantu tubwira bazajye basobanukirwa n'icyo tuvuga. Ariko ntubajijishe. Please, iyo tugiye kuvuga, iyo utangiye kuvuga ngo amafaranga. Nawe iyo tugiye kuvuga ibintu Uretse by'amafaranga, buri gato, gihe uba ushaka uretse uduceceka. gato, Twebwe uretse gato. reka tubivuge, amafaranga. Ufite n'impamvu zo kuyavuga kuko urayafite. Ntayo mfite njyewe. Ntidukwiriye kugenda ku bintu birimo amarangamutima. Amarangamutima ntabwo Ariko nawe ugomba Mutabaruka. kuzana amarangamutima yawe Mutabaruka. ngo ubwire abantu kurimo ngo kubafasha ngo imyumvire, kandi urimo kubashyiramo imyumvire yawe. Oya, ibi ni ibintu bishingiye ku bumenyi bwa gihanga. Gihanga ariko yihe? None umutabaro ari ukuje kurera umwana wawe neza. Ahubwo se uwawe None se? wafashe uwawe ukajya kubimuha, ukareka abandi bo bakabarera abana babo neza. Ase ubundi Mutabaruka. Wewe fata urugero, ufata umwana wawe w'umukobwa, Buretse, please. umutambikane hariya ku myaka itari Please, 15, please. ibishinge, Oya, ibinini. Reka kuzana ibintu byo kubeshya rubanda. Ahubwo ni wowe uri Ndashaka kutubeshya abantu wowe.